Okay, ni nk'iyi uri gukunda muri iyi minsi ubu ngubu? Hari umuntu ufite, ntabwo nzi Bahavu uko bazita filime ze, ariko afite ziriya zitari uruhererekane, ziba zifite message iririyo ya nyayo, ku buryo uyireba ukavuga uti: "Umuntu arasa n'uwo nigeze kubona," cyangwa se arasa nanjye. Yego, watunguwe cyangwa uko wabitekerezaga? Cyantunguye nuko nabibabwiye ubushize, ntabwo nkeka ko imibare y'abantu batoye umuntu cyangwa abitoye ari ikwiye kugena umuhanzi mwiza. Ntabwo biri fair. N'ubu rero ndabisubiramo, nifuza ko umwaka utaha atari cyo kizagenda. Gukina comedy ntabwo bibaho, gukina comedy uri umunyamakuru ngo ugiye Ngo ngiye guhatanira igihembo n'ubu muri RBA. Ntabwo Ubu bibaho. ubu wahatanira igihembo na Scovia. Ntabwo se byakora nyine. Mama w'u Rwagasabo ngo ugiye guhatana nawe. Afite ikinyamakuru, ubu ni umwahatana. Ahubwo nyuma y'ibi ngibi, iminsi rwose ngo yari ahagaze neza. Intare Ngo biza y'ingore. kurangira. Nyine ubwo nyine ari kurira yo kwarika, ahubwo nawe mumucunge neza atajya muri RIB. Ngo mwakire Mitsutsu, niwe uje yambaye neza. Wabonye? Reba Ndimbati, reba Ndimbati. Abonye umuhungu wanjye. Sports, showbiz, and trending stories with Danny Emerson. Bangana nk'uko mungana, ni sector rero iryoshye ku gihugu. Icya kabiri ni uko sinema zacu zigeze aho bakina imikino yigisha. Njye nk'umunyamakuru kandi nk'umubyeyi nishimira ko babikora. Usanzwe ufana ndi? Ntabwo ndi buvuge umwe, ariko mfana umuntu bitewe n'icyo yanditse muri filime ye. Okay, ni nk'iyi uri gukunda muri iyi minsi ubu ngubu? Hari umuntu ufite, ntabwo nzi Bahavu uko bazita filime ze, ariko afite ziriya zitari uruhererekane, ziba zifite message iririyo ya nyayo, ku buryo uyireba ukavuga uti: "Umuntu arasa n'uwo nigeze kubona," cyangwa se arasa nanjye. Yego. Ndimo ndamufana. Muri ibi bihembo, sinzi niba wabimenye, harimo imodoka ebyiri zamaze gutsindirwa Bamenya Ntabyo nzi. na Kecapu. Yego, turabikubwiye hanyuma. Ahubwo ni Yego, ni irihe terambere ubisobanura ute mu buryo bwagutse? Sinema irimo irajya hehe niba igihembo nyamukuru cyaba imodoka ya miliyoni 15, cumi na zingahe? Birerekana iki? Ikibazo ntabwo ari umubare w'amafaranga. Ikibazo si uko ari imodoka, ni uko hari abikorera bazi ko uwo ari umwuga umuntu ashobora gukora kandi akawumushimira. Yego. Abari n'abategarugori rero turashaka ko baba benshi, kandi biragaragara ko Kuki mushaka ko baba benshi? Ni uko musigaye mutinya mukaba bake, kandi turashaka ko muba benshi. Kandi Kuki murashoboye. nyine mushaka? Kandi murashoboye. Kandi mushoboye. Ubwo Tugomba kubatera imbaraga. Bashobora kuba hari ahandi bari benshi, ndabashimiye. Murakoze cyane. Bimeze neza, Mitsutsu. None se guserutse gutya bimeze bite? Genda gentleman. Last. Nta bintu bya viti. Ngo niwo muntu utagira umuntu umwambika. Njyewe mbese unyambika, nyambitse nkande? Babarira bahere hasi. Njyewe ngomba ngiye kwiyambika, njyewe ngomba kwiyambika, njyewe nkazamuka tufite. Wari uri mu bihembo mu bahataniye? Oya, nje kureba umuhungu wanjye Kiremani. Kubera ko utari uri mu bantu bahataniye? Kubera ko utari uri mu bantu Nta bahataniye? mafaranga mfite. None se ibihembo ni iby'amafaranga? Iby'amafaranga ntabwo bijyamo n'amafaranga ufite. Iriya modoka wayitwara bamenye? Gukina comedy ntabwo bibaho, gukina comedy uri umunyamakuru ngo ugiye Ngo ngiye guhatanira igihembo n'ubu muri RBA. Ntabwo Ubu ubu wahatanira igihembo na Scovia. Ntabwo se byakora nyine. Mama w'u Rwagasabo ngo ugiye guhatana nawe. Afite ikinyamakuru, ubu ni umwahatana. Ahubwo nyuma y'ibi ngibi, ese nk'uyu mupeta bari mu biki? Ahubwo mujye mwiga akazi by'amateleviziyo, uzane kamera, genda uzane kamera. Dore abandi bana baba bafite amakamera. Bafite amakamera. Ati ibi bihembo ni iby'abantu bafite amafaranga. Iby'abantu Nawe bafite amafaranga. uremeranya n'abantu bavuga yuko iyi modoka bamwe mu bazitwaye harimo kugurwa? Ahubwo buri mu biki mu minota ya mbere ubundi miliyoni ziba ziri hariya. Ahubwo ni nko kubetinga ubundi. Bakiramani bajya bitonda, ni abana kuri Bamenya. Wenda ku icyo ubutaha. Intare y'ingore se? Hari ingore buriya nyine arahiye. Intare y'ingore ngo yari arimo neza muri iyi minsi rwose, ngo yari ahagaze neza. Intare Ngo biza y'ingore. kurangira. Nyine ubwo nyine ari kurira yo kwarika, ahubwo nawe mumucunge neza atajya muri RIB. Ngo mwakire Mitsutsu, niwe uje yambaye neza. Wabonye? Reba Ndimbati, reba Ndimbati. Abonye umuhungu wanjye, Ndimbati aba yabakubise ni Ati, bige bamenye uko bikorwa. Bige bamenye uko bikorwa. Njyewe kuri iriya y'ubushize. Uracyarara hasi ngo uje guhatana. Uracyambara godiyo, uri kumva? Mbese ntabwo bizakunda reka, ntabwo bizakunda. Gusa mu noneho mu ubutaha. Buri kantu na buri nguni bagiye kuza, niko bavuye mu cyaro, kuko buri kantu na buri nguni bavuye mu cyaro. Ni Ngo niko byiza, ni byiza. Noneho mu mwaka utaha baraza kuzana icyo barashyiraho inzu iraza kwicanira abantu. None dore abana bari kuza, ba Madaderi. Madederi Ubwo nuko rwose. bari kuza. Madederi wambaye neza. Madederi ninjye wamuhaye parikingi. Niwe Mubaze. Yego. None si iyi hoteli ni iya so? Sha, ndamuvuganiye pe. Iyi hoteli. Sha, iyo niwe wamuhaye nahaba parikingi. Iyo nahaba ntabwo aba aparitse. Yego. Twikomeze twiganirire. Urabona ibihembo muri sinema nyarwanda, ati nibashyiraho inzu noneho haraza gupfa umuntu. Harapfa umuntu. Ubu se wagize ngo Intare y'Ingore ntiri bujya muri RIB? Amafaranga yose utayemo, bamenye ubushize ntiyagiye muri RIB, murabyibuka ariko? Bamenye yagiye gutanga. Yagiye muri RIB. None se urumva byari kuba kwa kundi? Ubu se noneho iyi ngiyi iyo atayitwara, ubu se nibashyiraho inzu? Gusa ni ibintu byiza, ni ibintu byiza ariko. Ariko buriya Kasuku si umukinnyi wa filime? Kuki atahatanye? Gasuku ni n'umuhanzi ahubwo. Ni n'umuhanzi. Bazamushyira no muri Guma Guma. Wari uri kumbwira ati urabona sinema nyarwanda iri kuva ku ruhe rwego ijya ku ruhe? Rero ntabwo mba numva ntarabisobanukirwa neza. Ubwo se nk'icyo kibazo wakibaza bamenye, nk'icyo kibazo ubundi wakibaza bamenye. Ngaho genda ukibaze Intare y'Ingore. Ni amarira. Genda ukibaze Kiramani. Hari uwo tubajije. Umubaze ngo sinema nyarwanda iri kuva he ikagana he? Ariko ukibajije nka wa mwari wundi wa Kecapu, Yahita akubwira ngo iri ku rwego rwiza. Rwo hejuru. Rwo hejuru. Rwo Nta hejuru. nuko barinjira bamenya na Kecapu, nibo nyine bategereje, nibo ba nyiri imodoka. None aba host bahostinze. Hari uwambwiye ngo ngewe ngo nageze ku minota 2 ya nyuma nari njye wa mbere, ngo amasegonda 59 yaguyemo. Ariko ngewe game Usanga noneho ngewe game y'ubushize yakinwe mpari. Wari uhari? Ngo bibaye ibya Guma Guma, ba Dream Boys batwaraga imipfundikizo ngo kugira ngo abantu bamenye yuko nyine ngo bakazana Oya, n'itaka. Bino biboro ni byiza, ahubwo uburyo byakorwamo natwe tukaza n'abandi bakaza bakajyamo, kuko njyewe sinshobora. Yabuze ikindi akora. Yego, Mashariki Film Festival, ntekereza ko ni iterambere rya sinema, ariko by'umwihariko wowe uri umwe mu basiniya ubona bizi cyane. Birerekana iki kubona ibirori nk'ibi by'abantu bose baje kureba sinema? Birerekana yuko uruganda rumaze gutera imbere. So uko iterambere rigenda rijya imbere niko natwe tugenda dutera imbere. Bivuze rero ngo mu gihe kizaza ni ibindi birenzeho. Nari ngiye kuvuga ngo imodoka ntiwayitwaye, ariko tunaganira ntabwo numvishe uyirarikiye. Nabonaga imibare yawe rwose target yawe itarimo. Watunguwe cyangwa uko wabitekerezaga? Cyanunguye uko nabibabwiye ubushize, ntabwo nkeka ko imibare y'abantu batoye umuntu cyangwa abitoye ari ikwiye kugena umuhanzi mwiza. Ntabwo biri fair. N'ubu rero ndabisubiramo, nifuza ko umwaka utaha atari cyo kizagenda. Kuba ufite amafaranga babaza bakuyafite, iyo ushyiramo nka miliyoni zawe 10 nawe ukayitwara. Kandi narabigusobanuye ko atari cyo kigena umuntu mwiza. Ntabwo rero nkwiye kugambanira ubuhanzi bwanjye mazemo imyaka 30. Yego, bivuge ngo ibi ngibi nta terambere rinini ubibonamo? Oya, ahubwo byatuma dusubira inyuma. Kuko uko dusaba abantu amafaranga badukeka ko tuyafite, bituma badutekerezaho ukundi kuntu. Ni nk'ubuhe butumwa wahereza nka Valensi ndetse na Antoinette basa nk'abayoboye race kugeza ubwo batunguwe nabo? Ubu butumwa ni ukuvuga ngo niko nyine game imeze. Niko imeze. Bihangane. Warabibeshe ngo uratwara imodoka, ariko Ya modoka. Yeah. Yes, muri kugenda mubabona. Hagurijeho mama wacu Antoinette, intare y'ingore, niwe ugeze kuri red carpet amasaha. Intare y'ingore. Ute mama, igihe cyageze, igihe cyageze. Papa Ilunga, arasa neza papa. Asante sana. Asa neza cyane. Ni amahoro, ni amahoro. Ni amahoro, ni amahoro. Mbonye papa wanjye. Kugenda rero batambuka gake gake gake. Nk'uko mubibona, icyo kimenyi gito n'ikizungereza kiwe binda cyane, kimenyi gito, murasa neza cyane. Mama Sava. Kubisemo agakanzu ka fresh. Mr Africa, sawa. Ubona ko ari ibintu biryoheye ijisho, bagenda bamanuka. Kanimba na madamu we bakomeza gutambuka kuri red carpet, murasa neza. Asa neza cyane. Inyuma rero, nk'uko mubibona, Lavi baratambuka n'umutware we baherutse kurushinga. Meze neza. Basa neza n'ukuri. Mr Scott, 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 Scott. Ni Fabio. Basa neza cyane. Fabio ko wahindutse? Bahindutse, bamwita Papa Sava. Igihe cyadukiye, igihe cyadukiye. Buri kanya, buri nguni. Buri kanya, buri nguni, murababona. N'icupa rya B1 Gin, mwaza muyivuga ko B1 Gin. Igihe cyadukiye, turaganira nyuma. Wa murejande wanjye ari hehe? Gusa se twaganira nyuma mwana, ko mbakunda muri Hakurikiyeho uwatsindiye imodoka, bamenya atambukana na Nyambo kuri red carpet. Nk'uko mubibona, barasa neza cyane. Uwatsindiye imodoka bamenya atambukana n'ikizungereza, Nyambo Jessica. Umeze neza, umeze neza bose, bamenye imodoka yawe uza kuyicyura, uza kuyicyura. Gaca amafaranga. Mr. Solomon atambukana n'ikizungerezi Inyingi Aisha ku gakanzu keza cyane kadoze k'umudeli mwiza cyane. Solo atambuka ari romantic, amutwaza agasakoshi. Mbese mukomeze. Umva. Komeza, komeza. Kibonge. Red carpet. Karapto Kibonge, mwamubonye, arasa neza. Bamwita Captain Regis. Yuzi zashize.